稣你为受的阿主你有推过的人你没把把路你别啊卡图苏山阿西ikaze ku kwizera Yesu TV ndi Clement Bagemahe turabakunda cyane turabishimira igihe cyose kandi imamu duharanira kubagezaho ibyiza byinshi bitandukanye mu buryo bumwe ku bundi duharanira ko igihe cyose habaho ko dugira ibintu bitandukanye tubagezaho mu tubagerera n'uryo no hino hano turi mu ntara y'iburengerazuba ni mu karere ka Rubavu kwizera Yesu TV yishimiye ko yahagera ni mu gitaramo cyiza cyateguwe na korari y'amateka korari imbaraga beteri korari beteri ku itorero rya beteri muri paruwasi ya ADEPR Gisenyi ururembo rwa Rubavu n'ubundi muri ADEPR uyu ni umunsi wa kabiri gitaramo cyabo bateguye uyu munsi wa kabiri ni byinshi bagiye kutwereka bitandukanye aho agiye kugaragara byinshi nyine hamwe na korari beteri na Betlehemu mu ndirimbo zitandukanye ivugabutumwa mwe na Pastor Theogene mbese reka mwikurikire mwirebere uko byari gifashe ku munsi wa kabiri w'igitaramo cyiza cyane navuga ngo ni igitaramo cy'imbaraga cyateguwe n'iyi korari Beteri musanzwe mumenyere mu ndirimbo zitandukanye nyinshi cyane ugiye kuri YouTube ukandikamo korari Beteri ADEPR Gisenyi uyitibona mu ndirimbo nyinshi cyane muzi za kera n'inshyashya z'ubu ngubu barimo bagenda basohora reka rero mukurikire rwose tubaha urubuga mwirebere ko twabagereye kuri tele hanyuma rero kwizera Yesu TV mwese mubana nayo turabashimye tubibutse ko kwizera Yesu TV ifite icyicaro muri Leta Zunze za Amerika aho badugezaho ibi bintu bitandukanye noneho natwe nyine twabagezaho kuko dukorera hano muri Afurika mu Rwanda hanyuma rero twizere ko mugiye kuryoherwa tubahaye ikaze kuri bimwe byose mugiye kwirebera ibihe byiza cyane Mwana w'intama w'Imana uri mu ijuru mucunguzi w'ubugingo bwacu turagushimiye uyu mwanya turagushimiye kubw'imbabazi zawe n'urukundo rwawe tugushimiye kuri umwami wo kwizerwa no kwiringirwa kuba muri Kristo bidutera umunezero bikatwishimisha iryo zina ryiza kurivuga no kuritunga n'umugisha turagushimiye Yesu turagushimiye Yesu Kristo turagushimiye Yesu Kristo turagushimiye wakoze kubana natwe wakoze kubana n'abana bawe wakoze kurinda umukumbi wawe warinze buri wese twongeye kugera muri uyu mwanya turakwinginze mukunzi w'ubugingo bwacu kugira ngo usube muri iri teraniro imbaraga zishe ubuzururuke ubwiza bw'Uwiteka bwururuke kugira neza kw'Imana kuhururukire maraso ya Yesu Kristo arizenguruke Mana habeho gufashwa n'Imana kandi uyu mwanya utubere mwiza abera bose bageze aha babona umugisha wawe teraniro ribona umugisha wawe mwami Yesu Kristo abashonje mwami babona ibyo bahazwa n'Imana abafite intege nkeya babona imbaraga ziturutse mu ijuru abafite umunaniro muri iyi minsi mwami Mana bongerere imbaraga turagushimye mwami dusengere gahunda zose ziri kubera aha hantu kugira ngo ziyoborwe nawe umwuka wera ziyobore umwuka wera tuyobore umwuka wera yobore abaririmbyi umwuka wera abane natwe ayobore iteraniro umwuka w'Imana nariyobore umwuka wera w'Imana nariyobore mw'izina rya Yesu Kristo mw'izina rya Yesu Kristo ngwino uyobore mwami ngwino utuyobore ngwino ubane natwe Imana, mu izina rya Yesu Kristo wabambwe gorogota ku musaraba. Amen.
arakoze neza umubyeyi tuje hano tuje mu gitaramo kandi icyo gitaramo cyateguwe na korali Beteli ndabona hari abantu batari baza uraza kutwihanganira uyu munsi tubahindura strategi ntabwo tuzahora muri analoge tugiye kujya muri digitali saa 8:20 nshaka kongera gufata mikorofone iminota 20 bibaye nimushaka mutere korasi ko mushaka ariko n'iminota 40 ndabahagaye karibu korali Beteli dutaramire iminota 20
amaze kora ero tuyeza muri ibiganza yarakoze nyuma yabya abindi do ibindi koze nyuma yo gufuka umunwa umunwa kandi wasuye kandi kuja online umunwa kandi wasuye kugaragara name njye nabafite ibihanga nabo baraseka haleluya amen haleluya haleluya nitwa pastor Nyoshiti Teugene nurutse mu rembo rw'umujyi wa Kigali paruwasi ya Muhima itorero ni rya Kamuhozi imana iduhane umugisha mwinshi akira ahangaha niba dawundi twibagiwe kwakira twese twakubwiye twakirane mu kuko dusanzwe tubigenza hanyuma tuje gusubiza gahunda umuyobozi wayo ni gatatu akaza neza bene data imana ibaha umugisha hamwe natwe turabishimiye kandi turabakunda amen nikaze mese imana ibanezeze bon appétit à tous bon appétit à tous
izina rya Yesu. Thank you.
Thank you.
Yeah.
Thank you.
rerer.